rugamba ruratangira aragenda kusanya ingabo 10,000. Mbere bari baje ari bakeya, ariko icyo gihe bakusanyije ingabo 10,000 bivuye mu Buganda, bivuye mu Busogo, mu Busoga, bivuye muri Bukiri na za Bukedi. Sekarongoro umwami w'u Rwanda icyo gihe yaratuye hariya imbirima na Matovu une mu murenge wa Coko mu karere ka Gakenya, amenya ko ubunyoro bugiye kugaruka ufite ingabo nyinshi. Noneho Sekarongoro ati Rwanda rw'abakurambere, Rwanda rwa Gihanga bazarurimbura. Aragenda kuko icyo gihe Sekarongoro afite ingabo nke cyane zigera ku 4,000. Urumva 10,000 4,000 bari bakubye kabiri n'imisago. N'imisago kabiri n'igice. Aragenda akora ku mwami witwaga Kimenyi Musaya w'Igisaka. Ati wantabaye. Kimenyi ati nange ibyanjye byanyobeye, ubu ndaza kugutabara. Ati rero niwanze kuntabara u Rwanda nduvuyemo ndahunze. Kimenyi ati uzarunsigire rwihamanire. Undi ati nibigushobokera uzarutwara, ariko nta rwo nguhaye kuko singa ibyo bakurambere, ntabwo ari nge nyirarwo. Aragenda akora ku mwami witwa Gasangano. Ubwo ngo ni yaramushyizemo umutego, avuga ati nawe uzarurwanirire n'urutsinde rutegeka. Eh, nicyo yaramubwiye n'ubundi. Ati u Rwanda sinaruguha singa u Rwanda n'urwo bakurambere. Igitero cya kabiri cy'abanyoro cyasize uruntu runtu hagati y'ibihugu bituranye by'u Rwanda. Umucengeri ni iki? Umutabazi w'umucengeri mu mateka y'u Rwanda yabaga ari umuntu umena amaraso ye ku butaka bw'ikindi gihugu kugira ngo u Rwanda rukigarurire mu gitsindi. Abanyoro bajya bakunda kwitera amajeke cyane cyane abo mu gice cy'ubunyoro nyine mu gihugu cya Uganda, bavuga ngo u Rwanda rwatsi, ngo abanyoro batsinze u Rwanda barutegeka imyaka 4. Ariko mu by'ukuri ntabwo ari uko bari barutsinze, ahubwo Sekarongoro abazi sisteme y'igisirikare barayizi. Igihugu cy'ubunyoro cyategekwaga n'abanyoro, cyari kibumbye ibihugu by'Ubuganda, Bukede, Bukiri ndetse na Busoga. Mamenye yuko u Rwanda ari igihugu kiri hepfo yabo, kirimo kubica bigacika, baravuga bati tuzarutere. Nkuko twabimenye mu gitero cya mbere cy'abanyoro, abasigaye b'inkirira hato barimo umwami wabo witwaga Nyabwongo wa mbere Buhemu ndetse n'umuhungu witwaga Cwa rya Nyabwongo, bagiye bakubita agatoki ku kandi bati u Rwanda ruturi zironze bingana gutya, u Rwanda rutugoye bene aka kageni, u Rwanda rudusuzuguje mu ruhando rw'ibihugu twategekaga, reka tugende twigi turwigira ubucakura bukomeye tuzaze tururimbure. Hari dukira aho ngaho uvuze iby'ibihugu abanyoro bategekaga, bavuzemwe n'Ubuganda. Ubuganda nk'igihugu byari igihugu kitwa Buganda cyabagaho. Bagiraga kitwaga Buganda. Buganda. Buganda, Bukiri, Bukede, Busogo. Ibyo byari bihugu byaringazwa mu heto cy'igihugu kitwaga Bunyoro. Komeza. Noneho rero mu gitero cya mbere cyari kirangajwe imbere n'umwami witwaga Nyabwongo wa mbere Buhemu, yari ari kumwe n'umuhungu we w'igikomangoma witwaga Cwa rya Nyabwongo. Noneho rero umwami wabo Buhemu yaguye mu gitero cya mbere kuko yaguye mu nzira arimo ataha. Urumva iyo urugamba ruhinanye hari abaraswa bagapfa, hari n'abagenda bavirirana. Nukuvuga ngo umwami w'Ubunyoro yagiye aviriranagwa mu nzira ataha, amateka agaragaza ko yaguye hariya mu bice bya za Butaro mu majyaruguru y'u Rwanda, niho yaguye arimo ataha. Umuhungu we witwaga Cwa rya Nyabwongo afata inzira atwara umugogo w'umwami w'Ubunyabungo bamushyingurayo. Mu gitero cya mbere nguciye mu ijambo, mu gitero cya mbere abanyoro bagabye ku Rwanda, twabonyemo ukuntu rwahinanyeho baciye barasana uko byagenze. Tunungukiramo ibyo kumenya inkomoko y'amazina nka Nyamirambo, Gatsata na Gatsibo ndetse n'Akumunigo. Injira rero mu rugamba nyirizina ushwanyaguze twumve. Nibyo nyine ngiye ndimo gukomozaho, nuko ngo Cwa rya Nyabwongo amaje niwe wazunguye se ku ngoma. Urumva yari mu gitero cya mbere yazanye na se anamuzungura ku ngoma.
inzika yakomeje kuziryamana n'ukuvuga ngo muri cya gitero cya mbere cy'abanyoro umwami wari w'ubunyoro yari yakomeretse ariko ntiyagwa mu Rwanda yaguye mu nzira mu gihugu cy'ubugara cya buri gihugu cy'ubugara cyari hari ya guhera muri kubiyaga bya Burera na Ruhondo ugafata iyo nkuru kagera muri za bufumbira n'uvuga ngo icyo gihe aho ngo ntabwo hari mu Rwanda oya ntabwo hari hakabaye mu Rwanda hari mu gihugu cyitwaga ubugara inzika rero umuhungu we arazirwara yitwa gacwa yimye ingoma cwa uzikuvuze iryo zina ricimbuye gutyo nkibuka ibya yandwa nyitwaga mba mba yo mumara abanyizanya gakecuru nuko rwose yitwaga mba nuko ngo rero cwa yamaze kwima ingoma ya se afata izina ry'ubwami rya cwa mwari nako yitwaga cwa mwari nuko ngo yitwaga cwa wa mbere cwa mwari ariko mu mateka azwi kwitwa ngo yuko yitwa gacwa rya nyabwongo kuko se yitwa ganyabwongo buhemo noneho bitewe nuko bazanye mu bigitero cya mbere nyamuhungu yarazi imigendekere y'ubujyu Rwanda rwabakubitiye ahareba inzega hadu technique yamenye babakubitishije yarayimenye abati baraducaga amajosi harya ngo babacaga amazuru ni babacaga amazuru bakabacamano bakabaniga bati ibyo byose bakabikinga ku gihuru ntibamenye ko umunyarwanda yakwiruka ahunga bakagira ngo arimo arahunga ahubwo agiye gutegera epfiriye bamubona ko nkubaka inyamirambo bakagira ngo arimo arahunga naho aje gutegera Nyabugogo aravuga ati rero ati ngomba guhorera data ngahorera igihugu cy'ubunyoro ngahorera ingabo z'ubunyoro zaguye mu gihugu cy'u Rwanda uko niko yateguye igitero cya kabiri cy'abanyoro nuko ngo igitero cya kabiri cy'abanyoro cyari kirangajwe imbere na cwa wa mbere cwa mwari aje guhangana n'umwami w'u Rwanda witwaga Mibambwe Sekarongoro Mutabazi wa mbere umuhungu wa Kigeli Mukobanya warwanye igitero cya mbere usibye ko no mu gitero cya mbere cy'abanyoro Mutabazi yararimo kuko yarasaniye ahitwa Musave ni mu kagari ka Musave mu murenge wa Rusororo na Ndera ni mu rugabano aho ngaho noneho hakurijemo kumwita Mutabazi kuko yarwanye n'abanyoro karahava abatangiriye hariya umva ko nawe ari abo bahungu bombi bakirwanya ari bikomangoma azi ko bimeze nka filime tureba z'abanyakoreya filime ikomeye cyane bimeze nka filime z'abanyakoreya ukabona ingabo nk'uko byagenze se w'umwana akagwayo mu mwana akazarukomeza ni ukuba ngo muri make n'ubundi ari shwa rya Nyabwongo ari se Karongoro ka Mukobanya bose barwanya igitero cya mbere cy'abanyoro noneho rero cwa mwari aragenda aravuga ati ngomba guhorera data ngahorera ubunyoro igitinyo cyabwo kikagaruka ibihugu twabumbye twagaruje umuheto bitazadusuzugura urugamba rero urugamba ruratangira aragenda kusanya ingabo 10,000 mbere bari baje ari bakeya ariko icyo gihe bakusanyije ingabo 10,000 bivuye mu Buganda bivuye mu Busogo mu Busoga bivuye muri Bukiri na za Bukedi Sekarongoro umwami w'u Rwanda icyo gihe yaratuye hariya imbirima na Matovu uni mu murenge wa Coko mu karere ka Gakenya amenya ko ubunyoro bugiye kugaruka ufite ingabo nyinshi zo kurimbura u Rwanda noneho Sekarongoro ati u Rwanda rw'abakurambere u Rwanda rwa Gihanga bazarurimbura aragenda kuko icyo gihe Sekarongoro afite ingabo nke cyane zigera ku 400,000 urumva 410 n'400 bari bakubye kabiri n'imisago kabiri n'igice aragenda akora ku mwami witwaga Kimenyi Musaya w'Igisaka ati wantabaye Kimenyi ati nange ibyanjye byanyobeye ngo ndaza kugutabara ati rero ni wandi kuntabara u Rwanda nduvuyemo ndahunze Kimenyi ati uzarunsigire ndwihamanire ndati nibigushobokira uzarutwara ariko nta rugo nguhaye kuko singaba iby'abakurambere ntabwo ari nge nyirarwo aragenda akora ku mwami witwa Gasangano mugaho ngaho ntiyaramushyizemo umutego avuga ati nawe uzarurwanirire n'urutsinda urutegeka nicyo yaramubwiye n'ubundi ati u Rwanda sinaruguha singaba u Rwanda n'urw'abakurambere ati nubona ari urwa uzarutware aragenda akora ku mwami witwa Gasangano w'Ubugesera Sangano aramutsembera aramubwira ati genda wirwaneho nzaba nk'ubuntu utahuka
ariko muri ibyo bihe by'ingoma ya Kigeli Mukobanya nako kige Sekarongoro yari yaratsinze umwami wa Nduga witwaga Nkuba amaje kumutsinda yoheza y'abatware bo kuhamutegekera witwa Mashira araza arahabambura noneho Sekarongoro agira amasezerano yo kuzatazaterana n'abitimimaro baranashyingirana Mashira twashyingira imimaro ni nk'ibyo twabonye bita akoro non agression amasezerano ko tutazaterana Mashira ashyingira Sekarongoro witwa Nyirantorwa nako Sekarongoro ashyingira Mashira Nyirantorwa Mashira mushyingira bwiza bwa Mashira budashirwa n'irongorwa urumva babaye inshuti kuko babaye na bamwana bwangaho niho haza wa mukobwa abantu bakunda kuvanga ariko ufite ubwiza nk'ubwa Mashira ubwo budashirirora n'irongorwa eh now kuko burya Mashira yabaye sebukwe wa Sekarongoro Sekarongoro na wasebuka kuko bose barashyingiranye bafata nundi witwaga sinibuka izina rye nawe wavaga indimwe na bwiza bamushyingira gahindiro ka Sekarongoro kuko burya abami b'u Rwanda bose bitwa abami bambwe bose babyaye abana bita bagahindiro hari gahindiro ka Sekarongoro hakaba na gahindiro ka mibambwe sentabyo abantu batazajya babyitiranya habayeho bagahindiro babiri kandi bose bakomoka kuri bamibambwe mibambwe Sekarongoro yabyaye witwa gahindiro na mibambwe sentabyo abyara witwaga umwana mwita gahindiro ibyo babihuriyeho noneho Sekarongoro mutabazi aragenda abwira sebukwe akaba n'umukwe we ati nyamuneka ntabara abanyoro baje ubwo ni munduga munduga kwa Mashira gicyo gihe haba harabaye igice cy'u Rwanda oya Mashira yageze harahatwara eh yarahabambuye arigomeka ariko nyuma yaho nubundi yaje ko Sekarongoro yaje kuhisubiza nyuma y'igitero cya kabiri cy'abanyoro nuko Sekarongoro Mashira kuko yari umupfumu arangije ati rero atuko biri kose ati ntabwo nagutabara nta bushobozi mfite ati ariko ndakugerera ku nzuzi ndebe ko Imana yakwerera ukazatsinda abanyoro aragenda aramuragurira amwereka intsinzi y'abanyoro Sekarongoro cyo gihe intsinzi barayibonye ukomeza wumva ariko ukomeza wumve Sekarongoro yavuga ati ubwo igisaka kitantabaye ubugesera ntibuntabare na Nduga nari niringiye kuri ba mwana wanjye bakaba atantabaye reka njyewe nihungire Sekarongoro afata inka z'amashashi n'imbyeyi afata n'abaturage bose afata inzira arahunga ajya mu Bunyabungo bwa Nsibura ukuvuga ngo ahasaga mu 411 Sekarongoro arahunga agezeyo impfizi ya Sekarongoro irwana ariko icyo giye mu Bunyango hategeka guhitwa muri Ramuhoyo aho ni mu kiye gice mu Bunyango mu Bunyango ni yari kintara ya Kivuyepfo ubu ni nkahe Kivuyepfo ni intara ya Kivuyepfo niyo yitwaga mu Bunyabungo muri Kongo ni muri Kongo umurwa mukuru wa witwaga Rusozi Rusozi rero ni muri Bukavu noneho rero agezeyo impfizi y'u Rwanda ya Sekarongoro irwana n'impfizi ya ntuza ya muri Ramuhoyo irayica mu mateka y'u Rwanda rero impfizi zarwanaga y'igihugu kiniki kicici niki byavugaga ko icyo gihugu gitsinzwe umwami muri Ramuhoyo ararakara ahita yirukana abanyarwanda bamuvire mu gihugu bahita bahava baraza bakambika ariya mu ngoma y'ubusozo bw'abasinga babarenge abariho bibira hariya muri za Kamembe mu gihe bakiraho ngaho barimo guhunga abanyabungo ubwo abanyoro bari basesekaye mu Rwanda baraza barahayogoza barya inka zishaje zahasigaye baratwika barya imyaka bamaje kuyimara bati rero ntabwo twasubira tutajyanye icyatuzanye baragenda bafata umwami witwa Gasangano w'Ubugesera kujya kutwereka aho bene wanyu bari hako ari baje noneho banutse ubuye bari bariye Karungu bari banutse ku buryo erega igitero cya mbere cyabahaye isomo kandi uzirikane ko wakigabye yarakirimo azi uburyo ingabo z'u Rwanda zishe se ni n'abanyoro n'ingabo zabo n'uburyo bamwe babaciye amazu ntibabice barangiza bagasubirayo ari ibisenzegire barangije rero bafata umwami Sangano w'Ubugesera baramuboha bati tugende jye kutwereka bene wawe
bafata inzira baca mu nduga y'ababanda baca mu bungwe ko kwa rwamba baragenda bafata mu bunyambiriri barangije basohoka muri nyungwe bamaje kuyisokamo barangije babona abaturage b'u Rwanda n'ingabo za Sekarunguru bagandagaje ikamembe hariya muri Rusizi ku mugezi wa Rusizi bategereje iki gihe kuba utarajya kure amazina y'ibihugu byo hambere nayo ni isomo naryo ni isomo tuziga uvuye mu Bugesera ngo baciye hehe ugendeye nko mu turere tw'u Rwanda magingaye aho baciye mu nduga nuko ngo baciye muri Kamonyi banyura Muhanga banyura Ruhango na Nyanza barangije baca mu bungwe mu busanza bwa ruguru busanza bwa rubungwe ubungwe ni muri zahuye bafata ubunyambiriri muri Nyamagabe babarunduka baca mu Nyongo binjira mu ishyamba rya Nyongo mu bukunzi bukunzi ni Nyamasheke babirunduka mu busozo hariya mu karere ka Rusizi za Kamembe aho umwami yari yarahungiye aho yari yarabundiye yari yabundiye babyita kubunda guhunga k'umwami yee nuko rero abanyoro bamaje kubibona gutyo bahoha nkuko nabibwiye baboshye sangana umwami w'Ubugesera baramushurira baragenda bakimara gusohoka muri Nyungwe babona Sekarongoro n'abanyarwanda aho bagandagaje birukanywe n'ubunyabungo bati turababonye umwami sangano bamwiciraho w'Ubugesera buriya sangano yaguye hariya za winjira mu usohoka muri Nyungwe hari ni Gisakura ni hehe sinibuka ni muri Gisakura muri za Gisakura hano hafi ari umuceri iyo hari ibyayi ibyayi bambe za Gisakura niho biciye umwami sangano w'Ubugesera maze rero barangije batangira kwivuga imyato ingabo za Sekarongoro umwami Nyabadahaye naguyemo umugabika nako umugabikazi nyina wa Sekarongoro bari bamutwikiye mu nzu y'ubunyabungo urumva yari ari mu gahinda kanyina warumaje gutanga yari mu gahinda k'imfizi ye yarwanye n'ubunyabungo bakabirukana atireka rero duhebe urwaje bagiye kubona babona abantu bangana n'inzigi benshi cyane biteye ubwoba babasesekayeho barahaze inyama z'u Rwanda baranyweye baraje baratara baranywa amasaka tugiye kubiyinyuguza abantu bari nabakeye tugiye kubiyinyuguza noneho abanyarwanda bababonye biga mayeri bagenda banyunyumba bo ariko mayeri ni mu giswahili mu kinyarwanda ubundi byitwa ubucakura biga ubucakura bagenda banyunyumba bagiye kubona baragenda babata hagati ingabo z'abanyoro bazita hagati icyo bakoze rero bagiye basakambura isakamburira z'inzu z'ibyatsi bazizengurutse urugerero rw'abanyoro barangije bigeze ninjoro mu bataha y'inyana mu masaha moya baratwika batwitse ingabo z'abanyoro zigira ubwoba zitangira guhunga zita abanyarwanda umuheto wabo ntitubukira maze uko barimo kwiruka bahunga bakagwa mu mwambi w'umunyarwanda agahorahoza bakagwa mu nkote y'umunyarwanda agahorahoza abanyoro bashiri hariya kuri Rusizi twababara noneho rero abatangiye guhunga baburiyo bajya baca mu ishyamba rya Nyungwe bahinduka mu ishyamba ryitwa Gaburwi bararikunda barahatura bitwa Indara Indara mu Kinyarwanda ni abantu babuze inzira basubiza iwabo bagatura iryo shyamba ryabagaho yitwa Burwi ni muri za Gisagara mu mirenge ya za Nyanza ndetse na hariya mwega hahoze ari za Nyakizu ni muri mu mirenge ya Nyanza yegeranye na za Nyaruguru hatura burya abaturage benshi bahatuye ni bisigara by'abanyoro nuko abanyoro batsindwa burundu gutyo batsindwa mu Rwanda inkurikizi rero z'igitero cy'abanyoro cya kabiri icya mbere nuko abanyoro batsinzwe burundu amateka tugaragariza yuko ntabwo ari ibintu byagiye birasuka nk'umwambi abanyoro bamaze imyaka ine n'igice bari kuri ubutaka bw'u Rwanda Sekarongoro yaragiye muri icyo gihe yarahunze nabo bagumye aho ngo bahamya aho barya inka barakambika bati nagaruka imyaka ine ni myinshi baba watuye mu kuvuga ngo barahinze bari inka zari zihari barangije barya imyaka ari hari n'abashaka baranahinga basiga izimbyeyi batereka tworora uko biri kose atazagaruka bamaje kubona yuko Sekarongoro atakigarutse nibwo bagiye kumutera
kuko ngo amateka y'impitabye ku gihugu cy'u Rwanda atugaragariza ko igitero cy'abanyoro bahamaze imyaka 4 isaka mu gitero cy'akabiri cy'abanyoro muri icyo kibariro ubwo abanyoro batsindwaga burundu batsindiwe hariya kuri Rusizi abahunze bagakonda ishyamba bakarituraho bita zaburwi ariko hari n'abo Rwanda rwafashe impiri abo Rwanda rwafashe impiri baragiye babatuza mu bice bya zaburera nibuzumva mu mateka y'u Rwanda bitwa abasigari cyangwa se abasigi abasigi mu muryango nyarwanda nabo babajwa muri ya miryango migari 26 abasigi ni ndara ni imiryango migari iba mu gihugu cy'u Rwanda ikomoka ku gitero cya kabiri cy'abanyoro indara zatemye ishyamba ziratura naho abasigi n'abasigari nabo banyarwanda bafashe impiri barangije nyuma y'igitero barabatuza bare mu muryango mugari wabo bita abasigi ari nayo mpamvu nibo bafite umukurambere wabo witwa Murera bakurijeho kwitwa Barera nakareka bakita Burera iyo niyo nkurikizi ibitero bya kabiri abanyoro bagabye mu Rwanda turagishoje tutarajya ku isomo twakiga muri mwaka wa 2020 kuko birumvikana ibintu byabaye muri iyo myaka ya 1900 nasaga 1411 birumvikana ko atari ibyejo atari nibyejo bundi wakibaza utese kuki tubivuga muri uyu mwaka bituma ari iki reka mbaza akabazo kamatsiko gatoya kuki izo ndara cyangwa abo basigi cyangwa abo basigaye batabishe kandi bari bafite umugambi mubishe oya mu mateka y'u Rwanda mbere yuko ninjira kuri icyo kibazo ariko nacyo bari kandi ngusubiza ikindi ndakivuga ngishoje mu mateka y'u Rwanda hari iteka ryaciwe na Cyilima Rugwe yuko kizira kurasa umuntu uguteye umugongo aguhunga Cyilima Rugwe ni sekuru wa Sekarongo Cyilima Rugwe yatwaye u Rwanda hasaga mu 1345 kugeza 1378 basimburwa na Ndabarasa oya simburwa na Kigeli Mukobanya Ndabarasa Mukobanya se wa Sekarongo urabyumvaho nuko ngo iryo hame niri ryatumye bamwe mu banyoro barokoka umuheto wa Sekarongo n'ingabo ze bishize mu maboko ya Sekarongo arabareka nuko rero bamaje kubakusanya bose ni integration imba ariko nabyita nuko bakora integration barabatuza babaho ubutaka bwo gutura bitwa abasigari abasigaye ziko hari kiganiro nigeze kubona cya generaliza bamwita yaje gusura kaminuza y'u Rwanda ibutare nari nkiga avuga uburyo mu myaka mike muri 1994-95 hafi aho hari ingabo za XFAR ntabwo nibwo kumubare neza ariko zaringaga mu 1000 hafi cy'5 zirenga cy'5 niba nibuka neza ariko hari umubare munini wabemeye kuyoboka bayoboka inkotanyi bahagarika ikibi bivuze ko wa murage wo kutarasa guhunga wayoboka mugafatanya kubaka ibyiza ni kimeza muri twebwe kuko abanyoro barokotse igitero cy'u Rwanda hari abahungiye muri nkore cyari igihugu kwacyo umwami wabo arabicara bamara bahita banamwita n'izina ryitwa ngo kita abanyoro kwica abanyoro oya ni kisha abanyoro sini izina ry'uwo mwami rirahari rirazwi abakunda amateka y'u Rwanda muzarikurikirane yari umwami wa nkore y'abahinda bamwise ngo ni kita abanyoro nkore biri mu gahe gace magingahe muri za mu bice bya Zambarara muri za Ntungamo mu Buganda mu gihugu cya Uganda igitero cya kabiri cy'abanyoro twagisoje ntabwo turagisoza icyo gihe u Rwanda rwari rwaregaruwe n'Ubwanacyambwe ku ngoma ya Mukobanya igisaka cyaraje kira Ubwanacyambwe kirarutwara nuko ngo igisaka ubundi cyagarukiraga hariya muri Rwamagana hariya mu kabuga kamusha cyahise gikurura kigarukira kuri Nyabarongo Sekarongoro kuko yazahariye yaraje ntiyirwa afata Ubwanacyambwe yaburikiye igisaka Ubwanacyambwe ni Kigali twicaye Ubwanacyambwe ni Nyarugenge Kicukiro na Gasabo y'Amajyepfo ndetse na
na Rwamagana y'Iburengerazuba hari hahuza ari muri bicumbi basanze Gisaka cyarahatwaye cyarahatwaye iyo ni inkurikizi ya mbere inkurikizi ya kabiri u Rwanda rwanganya urunuka na Nduga kwa Mashira kuko bari bafitanye insiriri y'amateka ya Nkuba u Rwanda rwatsinze Mashira akaza kica abatware ba Sekarongura Kima bakongera bakagirana imimaro bakanashyingirana Mashira kanga imimaro ni nk'amasezerano yo kutazaterana mu gifaransa rizo twize mu gifaransa agresiyo Mashira kongera akarenga kuri iyo mimaro bagiranye agahinzira abanyoro bakamusanga kuri Rusizi ibyo byatumye Sekarongura ategura igitero simusiga cyarimbuye ingoma ya Nduga Burundi none hitsindwe Burundi haguyemo abatabazi b'abacengeri bakomeye cyane harimo Forongo wakigira mukobanya ubu yaguye mu gitero cya mbere cy'abanyoro nk'umucengeri haza nabandi haza n'uwitwa Nkoko nawe yaguye mu gitero cya kabiri igitero cy'abanyoro cya kabiri ndetse n'itsindwa ryandurwa cyatwaye abatabazi b'abacengeri bagera muri bane barimo Nkoko ya mukobanya nabitwa Forongo ya kiye nkuko na Forongo ya Sekarongoro bose baguye muri ibyo bitero iyo nkurikizi rero niyo yajya kure umucengeri niki umutabazi w'umucengeri mu mateka y'u Rwanda yabaga ari umuntu umena amaraso ye ku butaka bw'ikindi gihugu kugira ngo u Rwanda rukigarurire mu gitsindi iryo ni ihame ryashyizweho na Kigeri na Gihangambere ngo mijana rigira riti amaraso y'u Rwanda amaraso y'umunyarwanda azaba icyorezo ku mahanga abo umugisha ku Rwanda buryo u Rwanda rufite imirongo migari rwayo rwubakiyeho ni mikagiro ikubiyemo ibintu byinshi byari biri mu bwiru none se kuvuga ngo u Rwanda amaraso y'umunyarwanda azaba icyorezo ku mahanga abo umugisha ku Rwanda kandi na n'ubu buryo umuntu uzikora akiga akiha kumena amaraso y'umunyarwanda ku gihugu cye azamusama ntabwo amaso y'u Rwanda apfa kumenyarwanda apfa kumenekera ubusa ngiyo rero insiriri n'inkurikiza igitero cya kabiri u Rwanda abanyoro bagabye mu Rwanda ariko icyo mwamenya ni kimwe nuko abanyoro batsinzwe Burundi kugeza na magingo aya igitero cy'abanyoro cyakigwa mu mateka y'isi mateka ya Afurika abanyoro bajya bakunda kwitera majeke cyane cyane abo mu gice cy'ubunyoro nyine mu gihugu cya Uganda bavuga ngo u Rwanda rwatsi ngo abanyoro batsinze u Rwanda barutegeka imyaka ine ariko mu by'ukuri ntabwo ari uko bari barutsinze ahubwo Sekarongoro abazi sisiteme y'igisirikare barayizi hari uburyo usubira inyuma ukajya kwitegura kugira ngo uzahangane n'umwanzi ukujengereje ntabwo birabyitwaga guhunga kwa Sekarongoro ahubwo ko ari kujya kwitegura ngo azahangane n'abanyoro yujuje ibisabwa noneho ni nk'abya wa mugani w'igifaransa ngo pour mieux sauter il faut reculer ukegera inyuma gato ubundi ukikusanya ujya gusimbuka harehare usubira inyuma ngayo nguko rero abakunzi ba televiziyo insinzi ngiki gitero cy'abanyoro cya kabiri uko cyagenze cyari kirangajwe imbere na Cwa rya Nyabwongo ndetse n'umwami w'u Rwanda Sekarongoro umutabazi wa mbere Mibambwe cyatsinze Ruhenu abanyoro na mugingo n'ubu kiracyavugwa ibigo by'abanyarwanda biracyavugwa yo ku Rwanda aragihugu cy'igihangange cyahamije insinzi y'akarere imyaka myinshi ngayo nguko tubashimire cyane Sazabera turagushimiye murakoze cyane.